Shene ngereka nkubwire. Nagende kwa nahindutse ibatsi. Ibase yose. Ntabwo wabyumva. N'amavuta ari njya kuyisiga ntunahindutse amavuta. Ariko mana yanjye ko rwarugeze kure shene. Urwo rukundo ahubwo mbona nzajya kwa Makuza. Ase aho ngaho ujya kwa Makuza mutandukanye. Hasoni. Ariko mada kuri mufata umwana ku ngufu. Umwana asuza indangamuntu yiwe waramubyaye. Harya ubwo urayizi kwimenye vuba se mada. Ubaka kanya muhuye uyisuna unamenye ibyo byose. Abantu bidumbagutsa nk'udutunguru tuba dutakaye mu mavuta ntibajya babura nk'uyavuye. Umva nkubwiye ubugabo si ubutumba. Ubugabo si ubutumba. Kuba ngana gutya ntabwo bivuze ko ntamutereka. Yego ratashe. Ubundi wowe ufite ikibazo kibazo. Nabyumvise. Ko mbona uje nk'iyagati. Nabyumvise ikibahuza mwese mujwe n'amagambo ariko bakambibariza akantu gatoya. Sibyo? Sibyo. Nk'iki ngiki kiri kuvuga iki koko? Ariko ati umuntu ubwira ngo iki ngiki uzuwari birondo uzuwari we. Uzi ko nakugura urumva? Bakakujugunya muri Nyabarongo ingona zikakurya. What imbirizi? Jesus. Ubwo nta n'isoni ufite kunkubitira sheri. Harya ko nishira ariko none se umutabeshye muvugisha ukuri ariko sibyo? Umuntu ibintu murimo bizashoboka koko nta mafaranga mufite. Kidashoboka se ni iki? Niba bukennye nta rukundo. Byo namurabiye wese. Utubereye mu mifuka? Ngaho sindi mufuka uvugisha ukuri. Uyu sheri wawe murefu sibyo? Utabeshye. Bande ndakubaza. Turi mu nzu. Muryoherwe muri kumasi. Bande ndakubaza. Sibyo abakene. Sheri, ngwino ndagushaka. Urashaka iki wewe? Asi sheri uragira ngo nkubwire ababumva. Waje nkakubwira. Ubundi abantu bariya barudobye ntibajya babura mu buzima. Reba ukuntu twa twimereye neza uri kumbwira utugambo turyoheye amatwi iharangiza akaza akabyivangamo. Ahubwo twikomereze. Ko nari nigende ukaba uri kumbwira ngo urashaka bimeze bite? Sheri nyine nagushakaga. None si mpamagara? Oya, nashakaga kuvugana nawe turebana. Nyine ndashaka amafaranga. Ase amafaranga ngo utabesheje ubundi sibwo wanyutse amafaranga ngo urashaka kugurira bero urashaka amafaranga uko gukora iki koko aka kanya. Sheri nyine urabona hari umwana nyine twigana ufitanye kandi tugomba gutera tukabona amafaranga yo kujya gufeta anniversaire. Ubwo nyine nashakaga amafaranga nta wundi nayaka uretse wowe. Ubwo amafaranga ushaka nangahe? Sheri 5,000 byonyine. What imbirizi? Nese sheri 5 ni amafaranga menshi. Nese utabeshye ibyo bintu biretse ubundi urimo satani. Nimba n'amafaranga ntabwo ari gusa stress abantu baka amafaranga ibyo bintu wabivuye mu ndura uraje. Ako sheri nawe gukundana nawe rwose ni. Nese wakundanye na bank. None se mvuze kuri bank cyangwa mvuze kuri sheri. None se sheri najya kuyaka nde wundi? Soye dukundana. Sheri nta mafaranga afite. Ariko mana yanjye cyakoze reka nkubwire ibi bintu. How many times would they tell you? Nese uragira ngo wabukuye he? Komera ukuri umuntu muzima ubwangu wabukuye he? Nabwandujwe n'imbwakazi. Kigori ngo desa. Mugarabira ibyago agasenyana. Aho umunsi nanarenganye turashize noneho. Nkengegera ubundi. How many times would they tell you? Nyanga kwira nyana yembwa ngo ni penki yamaze. Turashize noneho. Bivuze ko byari 14 ikindi kigiye. Aguma musheru yanjye bayitwarire 20,000. Ihene yanjye y'igikundiro musheru. Igikundiro cyanjye musheru. Muze umeze ute se? Urimo satani ntabwo ari gusa. Aho ubundi se ayemeze neza. Turashize noneho. Muzehe umeze neza ariko. Ameze neza no kuri umwana w'igikundiro kuri mwiza. Muzehe turabona How many times would they tell you? Wamuvamo rwose umugore w'umuhungu wanjye Kalisa. Oya wawe. Mwaba muberanye. Nyine wibika. Umva se. Muzehe. Cyera ubu twana abasheri. Nge nawe se cyangwa Kalisa. Wowe muzehe urimo satani. Urabona se tutaberana. None se aho kugira ngo dusangire amafaranga uretse tugasangira akagore. Ko se muzehe ikigori nibyo byarimo koko. Muzehe none se base tugere mu rugo ubundi. How many times would they tell you? Se amafaranga uyakuye muzehe? Uyakuye. Agurishije n'ayanjye musheru. Turashize noneho. Nyana y'imbwa ngo ni penkire yamaze. Nanjye kugukunda sinabyangereza. Ahubwo hari umuntu wanga urukundo rujya mu rundi. Aka ni akabuye kamfashira. Iki kirenda gito. Urimo satani. Ntabwo ari gusa. Akora kanze nkwereke ngipangije. Iki gisaza ndaje. Ntabwo ari gusa. Gipfa nabibonyeho amafaranga. Ndaje ngira ikigo nk'ibindi byose. Nese muzehe byavuyemo. Byavuyemo rwose. Urukundo burya. Nawe buriya bajya baririmba ngo abavuga urukundo. Ariko nubwo ushaje wari mwiza. Urimo satani. Ntabwo ari gusa. Yego yego. Badusaidira? Yego mbasaidira gute? Donc turashize noneho. Waduha ikarito y'udukingirizo. Wapi udukingizo natwo mfitemo. Ase muze. How many times would they tell you? Ugiye kwiha kabisa. Wagisaza. Cyamfashe nk'indaya. Umfashe nk'indaya. Turashize noneho. Kurinda ya turapfikimo. None se wakudukingizo twiki? Mu dukingizo shanje kwita. Urankonyanguye. Urimo satani. Ntabwo ari gusa. Turapfa amafaranga yanjye uzaho mbona yakuye. Wagisaza. Ninkasakurishanye nawe. Uzi ko uri imbwa. Turashize noneho. Ubu rero wumvaga wayakura ukayarya kuko kuriya umusaza. How many times would they tell you? Muzehe ubaye iki? Ese Kami muzehe umugize ute? Turashize noneho. Ukama ikimasa nta soni. Muzehe tugende tujye kwa muganga. Ibi nabyo uzabiryozwa. Mandaya. Wumvaga wankura amafaranga yanjye n'umusaza. Ahubwo nayakuye. Naringabwe mwese mutari imbwa kimwe. Yagutabara gute mutari imbwa kimwe si? Murakagwa ku gasi.